الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. الحمد لله رب العالمين، لك الحمد والشكر بنعمتك التي أنعمت علينا خاصة شهر رمضان يا الله. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويلا وتفاسير. اللهم ارزقنا تلاوة القرآن آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك يا رب العالمين. ونسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يستجاب. يا رب نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر وسلامة من كل إثم والفوز بالجنة ونجاة من النار. اللهم اصلح ذات بيننا يا سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه. ishimwe n'ikuzo n'ibya Allah subhanahu wa ta'ala. Amahoro n'imigisha impuhwe bisakare ku ntumwa ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyagasani turagusaba, ni wowe nyir'imbabazi, ni wowe utanga imbabazi. Nyagasani tubabarire, utwakirire ibyo tugusaba bya buri munsi, kandi turagusaba ngo duhe ibyiza kuri iyi si, uzaturinde ibyago byo ku munsi w'imperuka n'igihano cyo ku munsi w'imperuka rabbal alamin. Mana turakwingize wakira ukwicuza kwacu kandi duhe kugira ngo tubigereho, kubera ko nawe nyiri ukwakira ukwicuza. Kandi Mana turakwingije duhe gusobanukirwa mu dini, uduhe gutandukanya ibyiza n'ibibi, kandi uduhe gusobanukirwa ibitunganye kandi wishimira, kandi uduhe gusoma Qur'ani igihe cyose, haba ku manywa na nimugoroba, kandi tuyisome ala nahwi alladhi yurdika, tuyisome mu buryo wishimira ya rabbal alamin. Nyagasani twigisha ibidufitiye akamaro ku isi no ku munsi w'imperuka twe n'abacu. Nas'aluka ilman nafi'a, turagusaba ngo duhe ubuzima ubumenyi bufite agaciro, wa rizqan wasi'a, uduhe amafunguro atubutse kandi meza, wa shifaa min kulli da'in, udukize buri burwayi ya rabbal alamin. Una'udhu bika min ilmin la yanfa, turagusaba Nyagasani ngo turinde ubumenyi budafite icyo bumaze, wa qalbin la yakhsha, uturinde umutima utagutinya ya rabbal alamin. Wa min du'a'in la yustajab la, uturinde ubusabe butakirwa nawe ya rabbal alamin. Uduhe ubusabe, uduhe kugusaba ubusabe wakira kandi ukabwishimira ya rabbal alamin. Uduhe tumenye kwitabira gusaba imbabazi iwawe ya rabbal alamin. Kandi uduhaze imitima yacu kugandukira no gukunda ya rabbal alamin. Kandi uzaturokore, udutabare kugwa mu byaha bya buri gihe ya rabbal alamin. Wal fawzu bil janna, uzaduhe kuzatsindira ijuru ryawe ya rabbal alamin. Wa najatu minan nar, kandi uzaduhe kuzarokoka icyago cy'umuriro. Allahumma salli adata bayyina, Mana tunganye biri hagati yacu byose ibyo tugusaba byose. Allahumma arzuqna al-halala wa barik lana fi, Mana turagusaba ngo duhe amafunguro ya halali, ushyire muri migisha yawe ya rabbal alamin. Allah huwa Allahu al-mutawahhid bil izzati wal baqa. Hanyabugire Allah subhanahu wa ta'ala niwe wenyine umunyembaraga, uwigize, uzahoraho, wahozeho kandi ukiriho, uriho. Alladhi qada bil fana, niwe wategetse ko buri kintu cyose kigomba kugira iherezo, wazawal kikanavaho ala ahli hadhihi dar, kandi nawe wategetse ko abari muri uyu mujyi cyangwa bari ku isi, kuri buri isi bazarimbuka bagashira bakavaho. Liyadulluna bidhalika ala anna likulli nazil, bitumegaragariza yuko buri burumanuka rahilan akagenda akarangira, kandi bikaduha n'urugero yuko uzamuka agomba kugira uko akazagaruka akamanuka nawe akarangira.
wantiqalan, kandi nibigaragaza yuko ikiri kuri iyi si kizavaho kikagenda buri icyo ari cyo cyose. Nta munyembaraga, nta muyobozi, nta mutegetsi, nta mwami imbere y'urupfu wari wese ruzamujyana. Niba witegurira ukaba ubizi mugaragu wa Allah subhanahu wa ta'ala, witeguye ute muri ukwezi kwa Ramadani kuri uyu munsi w'Ijuma, ngo banze urebe niba ntabyo utatunganyije neza uruje kubitunganya. Witeguriye iminsi ugiye kwinjiramo, ya minsi 10 ya nyuma, dushakisha rya joro riruta andi mezi, riruta amezi 1000. Nyagasani yaduhaye ahalla alaina shahr Ramadan liyafidha fihi al-ihsan. Imana yaduhaye ukwezi kwa Ramadani kugira ngo tugukoremo ibyiza, tugire impuhwe, dukoremo ibyiza bitunganye, nta kindi tubikorera ari kugira ngo dushimishe Allah subhanahu wa ta'ala. Dusura abarwayi, tugaburira ababuze amafutari, tuzirikana imfubyi, abapfakaye, abakene nyakujya, ababana n'ubumuga butandukanye. Nyagasani, kwezi kwa Ramadani gutuba twibuka ibyo byose kubw'inema za Allah subhanahu wa ta'ala aduha kubyuko kwezi garuka mwaka, kandi kugira ngo Mwenyezi Mungu agaragaze ineza ku biremwa bye. Wa yaghfir lahum adh-dhunub. Ukwezi kwa Ramadani kwa kwezi Nyagasani subhanahu wa ta'ala atubabare mw'ibyaha, uko byivugira ngo man qama Ramadan, uzasari mu kwezi kwa Ramadani asari tarawih, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Imana izamubara ibyaha yakoze byose. ومن قام ليلة القدر, نزاسوا أشاكش ليلة القدر كما كسر تعجد ملكز رمضاني, غفر الله له ما تقدم من ذنبه. إيمان زمولا إبجاه بجوزه, فيضاعف لهم الأعمال الصالحة. Nyagasani kandi muri ukwezi kwa Ramadani yongera ibikorwa byiza uwakoze Mwenyezi Mungu amukubira inshuro nyinshi. Uwasibye Allah aramukubira, uwasaye sunna Allah ayigira farda. Wakoze igikorwa cyiza Mwenyezi Mungu agikuba birezi iminsi isanzwe n'imigisha. hanyuma Nyagasani thumma hakama binqidai wa intiqali faman raba'a fihi sara shahidan. Hanyuma Nyagasani ategeka ukwezi kwa Ramadani kugomba kugira igihe kugomba gutangirira n'igihe kugomba kurangirira. Hari wagira amahirwe ku kwezi kwa Ramadani kukaba gutangiye kukakurangiriraho hari ibyo wakoze. Wa intiqali faman rabaha fihi, wasaruyemo byinshi wagizemo inyungu muri ukwezi kwa Ramadani, akaba aratangiranya nako akora ibikorwa byiza gusa shahidan lahu inda Allah bil khair. Imana ukwezi kwa Ramadani kuzaba umuhamya w'ibyiza imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala yuko wakoze ibikorwa byiza. Izavuga imbere ya Allah ukwezi kwa Ramadani kuzagura Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Nyagasani umugaragu wawe yirwaga atanga imitungo ye atanga mu nzira yawe. Nyagasani ndakwigeze uyu mugaragu wawe yazirikanye abakene, uyu mugaragu wawe yasomaga Qur'an ubutitsa, uyu mugaragu wawe yakundaga kugusingiza no kugushimira ya Rabbal Alamin, uyu mugaragu wawe yagiriye imbabazi abantu bamwemukiye. Ukwezi kwa Ramadani kuzakuvuganira imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala wa shafi'an ladayhi, hanyuma kugusabira imbabari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nikumara kuvuga ibyo byose kuzabwira Allah subhanahu wa ta'ala uyu mugaragu wawe mubabarire, wirengagize ibyo yakoze byose kubera ko yanyitwayeho neza mu kwezi kwa Ramadani. Uko ni ukwezi kwa Ramadani kuzakuvuganira, ukwezi kuzakuvuganira umugaragu wa Allah, kuzakuvuganira wowe wagukozemo neza. في تخليصه من العذاب, hanyuma kusabe Allah subhanahu wa ta'ala Nyagasani akubabarire ntazaguhanisha igihe icyo ari cyose kubera ko witwaye neza mu kwezi kwa Ramadan. Wa shafi'an ladayhi fi takhlisihi min al'adhab wa tamkinihi min naili thawab. Hanyuma Mwenyezi Mungu ukwezi kwa Ramadan kuvuga uti bya byiza byose ubibone byose, wa tamkinihi min naili thawab, bya byiza byose wagiye gukora Mwenyezi Mungu akwereka ibihembo byabyo utaruzi kano kanya uko Mwenyezi Mungu ati asomu li wa ana ajzibi. Ukwezi kwa Ramadani nukwanje nanjye kwishura. ولكن خاسر فيه فقد ضيع, ولكن من خاسر فيه nawo uzahomba. Ukwezi kwa Ramadani kuno kwezi kwa Ramadani kubereye igihombo, nta kindi arimo ari mu bujajwa, nta kindi arimo ari mu gusebanya, nta kindi arimo yanze kubabara mugenzi we, nta kindi arimo yanze gusaba imbabazi yahemukiye.
yanze gusari, yanze gukora dhikri, yanze kubyuka ngo sari tarawehe, yanze gusingiza Allah subhanahu wa ta'ala, ahubwo akazi ke ari mu bindi bintu bidafite agaciro, ahubwo faqad dhaya awqatahu sharifa. Nukuri uyu muntu azaba atakaje igihe cye cy'agaciro, atazigera abona ikindi gihe. Wa mawasimihu al'azima, kandi akaba yarageze muri season y'agaciro ihambaye, akaba yivuje ubusa billahwi wal ghafla, akaba yibereye mu bintu bidafite agaciro, wal ghafla n'ibidafite umumaro, wa tafrit no gukerensa. Fasara hayatuhu alayhi wabalan, hali mu buzima bwe kuri uku kwezi kwa Ramadani bukaba ntacyo bwamumariye, n'ibyo yakoze muri iki kwezi kwa Ramadani bikaba bipfa busa. Hari Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala azamuteza ibyago. Wasara shahr Ramadanan shahidan alayhi, ukwezi kwa Ramadani ntago kuzamubera umuhamya, kuzamushinja ku munsi w'imperuka. Wakasama lahu amama rabbah, ukwezi kwa Ramadani kuzahaguruka, uhaguruke bibi ntonganye imbere ya Allah, kubwire Allah subhanahu wa ta'ala, nyagasani uyu muntu ntabwo ari umuntu, uyu ni umwanzi uyo kwigihano, ntiyapfushije ubusa nyagasani. Ntabwo yize akugandukira mu kwezi kwa Ramadani, kandi yarabizi, yarabibwirwaga, yarabizi, yari umuhamya wabyo, yabibwirwaga buri munsi mu matwi, yarabyumvaga, ariko yagiye munanu, yanga kumvira. Nyagasani mu igihano kimukwiye, umutwikisha umuriro utazima. Hanyuma ukwezi kwa Ramadani kuzaba guhagaze kumufata mu mashati, kumufata mu myenda, kumufata imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala, kushaka umuniga, kwerekana ko kwarakaye imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umuntu bizamutungura ati kuri kwa kwezi kwa Ramadani Imana ubwite ko nta kiri gukwiye uretse ibihano bya adhabu, ujye mu rutazima utangiriye kuborogamo. Nibyo ushaka mu Islam. Mu Islam turi mu kwezi gutagatifu, turi mu gusoza ukwezi kwa Ramadani. Tuvuga igendere Ramadani wari ukwezi kwimigisha, igendere Ramadani wari ukwezi kwimbabazi, igendo wadoka ya Ramadani ya shahrul salam, nuwadoka ya Ramadani, tugusezeho ye Ramadani yewe kwezi kwimigisha, tugusezeho ye Ramadani yewe kwezi kwimuhe, tugusezeho ye Ramadani yewe kwezi ko gusangira, tugusezeho ye Ramadani yewe kwezi ko kureka ibyaha, tugusezeho ye Ramadani yewe kwezi ko gusabana, tugusezeho ye Ramadani yewe kwezi kwa Qur'an abantu basoma mu Qur'ani, tugusezeho ye Ramadani yewe kwezi ko abantu basari tahajjudi. Mana turakwinjize uwo mu Islam nkurikiye uyu mwanya uracyafite amahirwe, kandi ugiye kugira amahirwe ahambaye mu minsi imbere yo gushakisha ijoro rya Lailatul Qadr. Ijoro rya Lailatul Qadr khairun min alf shahr, ni ijoro riruta amezi igihumbi. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Uko kwezi abamalayika bose paka uragaciro Mwenyezi Mungu abayaguhaye. Amanuramo na malayika Jibril, malayika waje kwigisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiriya gihe wahawe agaciro abagira amahirwe muri kuri kwezi kwa Ramadani, bakagira amahirwe guhura n'iriya joro rya Lailatul Qadr, ariko ntabwo rihobonwa n'uwari wese. Tangira iminsi 10 yose. Nyuma Mwenyezi Mungu avuga ati wal fajr, darahiya abantu al fajr wal layalin ashri, narahira n'amajoro 10. Baravuga ko amajoro 10 bavuga ni ya minsi 10 ya Dhulhijja, abandi bakavuga layalin ashri na amajoro 10 y'ukwezi kwa Ramadan, washaf'i wal watr. Kandi avuze wowe ntuvangure muri ayo majoro 10 harimo iminsi ibiharwe n'iminsi itari ibiharwe. Bye ntugire ibyo uvangura ngo ngenge gushakisha ibiharwe, oya te yose shaf'i wal watr wal layli idha yas. Kandi ijoro niryinjira utekereza uti ndakora iki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, niryari bigera ngo sari tarawih, niryari bigera ngo kubyuka sari tahajjud. Hal fi dhalika qasamul lidhi hijr, ese muri byo ntabwo ari ndahiro ku muntu ufite ubwenge? Iyo ndahiro niba uyumva Mwenyezi Mungu ubwo niba arahira layali nashi iminsi 10, ntabwo ari ndahiro ku muntu ufite ubwenge. Nawe niba umunyabwenge mu Islam, nawe niba umunyabwenge wo nkurikiye, ubwenge bwawe bukwerekeze mu gukora ibikorwa bishimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ntabwo bizi ko
umwaka utaha uzabasha gusiba ukwezi kwa Ramadani. Ntabwo bizi yuko yenda Allah yakira igisibo cyawe imyaka yashize ubuzima bayo, wasanga n'igisibo cyawe cyose cyarangiritse, yenda iki ngiki cy'uyu munsi aho yagomye kukurengera, yenda iyi Lailatul Qadri y'uyu mwaka wazahura nayo ushakishe muri ya minsi 10 tujye guhura nayo, tuzatangira ku cyumweru ijoro ryo ku cyumweru rishira ku wa mbere. Ntuzaryame mu Islam, tuzatangira ku cyumweru dusari tahajjud. Ntabwo dusare mu musigiti, ariko mwe n'imiryango yanyu muhaguruke mwe kuryama na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubera agaciro k'iryo joro yahaguruzaga umuryango agakenyera agakomeza agasingiza Allah subhanahu wa ta'ala, agahera inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar. Allah azineza guhagarara kwawe ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wabahereye mu ijoro guhera saa 6 z'ijoro, saa 7 igice cy'ijoro, cyangwa kimwe cya kabiri cyayo, cyangwa kimwe cya gatatu cyayo, nabo muri kumwe ewe Nabii Muhammad, nawe nabo muri kumwe n'umuryango wawe, mwe gutakaza umwanya wanyu ubusa, mubyuke musari tahajjudi mushakisha ijoro rya Lailatul Qadr. Ndakwinjiza mu Islam, uzapfusha umwanya wawe ubusa. Ndakwinjiza mu Islam, iri joro rizagupfira ubusa. Mbaye umuhamya yuko ibi mbikugejeho, kandi yenda ibi ngugejeho ntabwo ngo bigusabira ntibizagushinja, ahubwo bizakuvuganira mu Islam. Kugira ngo bizagushinja rero, gerageza ube mu bantu bazitabira uku kwezi kwa Ramadani no gukoramo ibikorwa byinshi byiza. Niba utasoma Qur'an uracyafite iminsi myinshi. Hari abasoma Qur'an iminsi 2 gusa, ku munsi agasoma amajuzu 15, undi munsi agasoma 15 akabarangije Qur'an, cyangwa abasoma Qur'an amajuzu 10 ku munsi akabarangije Qur'an mu minsi 3, akabikora gutyo kuzageza ukwezi kwa Ramadani. Ukwezi kwa Ramadani kuzarangira hari ufite Qur'an yayisomye inshuro 15, hari abandi ukwezi kwa Ramadani kuzarangira yasomye Qur'an inshuro 10, hari abandi ukwezi kwa Ramadani kuzarangira yarasomye Qur'an inshuro 6, hari ukwezi kwa Ramadani kuzarangira yarasomye Qur'an inshuro 5, hari nabo ukwezi kwa Ramadani kuzarangira yarasomye Qur'an inshuro 3, hari nabo ukwezi kwa Ramadani kuzarangira yarasomye Qur'an yose inshuro 1, hari nabo Ramadani zarangira yarasomye Qur'an kimwe cya kabiri cya Qur'an ubuzima bwe mu kwezi kose. Hari n'abandi rero Ramadani zarangira batarigize maskini basoma n'impapuro ni 15 nazo nari juzu. Uwo ngo uzavuga ikimbere ya Allah subhanahu wa ta'ala, uzavuga ko wasabiyemo iki ibyago gusa n'agahinda, uzamuri wabandi Qur'an izashinja. Nyuma ngo Allahumma ja'al Qur'ana hujjatan lana la alayna yawm al-qiyamah. Nyagasani turagusa ngo Qur'an ntizadushinja ahubwo izatuvuganira ku munsi w'imperuka. Bamuri abangaba bamubigisha Qur'an, bamuharanira kugira ngo bamamaze Qur'an, bamumashishikazwa no kugira ngo bahemba barimo mu giturage bo mu cyaro barimo kwitanga bubahisha idini rya Allah subhanahu wa ta'ala. Waburi muri abo ngabo yenda ugafata umwanya ugatekereza uti umwarimu wo mu cyaro mumari iki? Nigisha Qur'an, cyangwa se yenda niba utarigisha iwawe hari abana bawe basoma Qur'an, cyangwa se barumuna bawe basoma Qur'an, abavandimwe bawe basoma Qur'an. Nurero hari waba waragize kugira ngo Qur'an yigishwe cyangwa uyige ubwawe, cyangwa nawe ubwawe ntuzi no kuyisoma, ubwo si umuyari kufite umwanya uzagura ikiboneza Mungu subhanahu wa ta'ala. Nyamara indirimbo uzi mu mutwe nta wazibara, nta n'uwazi kwigishije, uzagura ikiboneza Mungu subhanahu wa ta'ala. Biteye agahinda, birababaje. Kanguka, reka kuryama, zirikana ko umwanya wawe uzawubazwa. Niba izi nyigisho zagize icyo zikumarira mu Islam, ndakwingize zigeze kuri mugenzi wawe, ukore subscribe, ukore share, udushyigikire, kubera ko niba bino biganiro bikubaka bikaba bifite aho icyo bikumariye, nawe ubaka mugenzi wawe, uboherereza abantu bagenzi bawe, ukanda hari ubururu, hanyuma uduteye inkunga, kandi uzatera inkunga adala al-khair kafa'ili. Uwerekanye icyiza cyangwa ukoze icyiza ni nk'uwagikoze. Iyo uranze icyiza ukageza ku muntu mugenzi wawe akunguka, nawe uzunguka mu Islam. Nongera kukwifuriza igisibo cyiza ngo nge nawe n'umuryango wacu, Nyagasani aduha nk'ibyiza gusa azaduha rya joro rya Lailatul Qadri tuzarigereho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.